Amashimwe na yawe, cyubahiro ni cyawe, gukomera nukwawe, nawe usa nawe. Ha oh, amashimwe na yawe, cyubahiro ni cyawe, gukomera nukwawe, nawe usa nawe. Oh, Mwami, tuzamuye amajwi tugushima. Mwami, tuzamuye icyubahiro tukuramya. Mwami, tuzamuye amajwi tugushima. Mwami, tuzamuye icyubahiro tukuramya. Ndabashimiye cyane mwebwe mukomeje gukurikirana Irabe Viva Guhe TV. Uyu ni umunsi wa gatandatu tubagezaho ibitaramo bigiye bitandukanye. Intego y'iki gitaramo cyacu, y'ibi bitaramo tugenda tubagezaho, iboneka muri Zaburi ya 32 umurongo wa 7. Harimo amagambo meza nakunze cyane avuga ngo: "Uri ubwihisho bwanjye." Imana ishobora kukubera ubwihisho muri iyi minsi igiye isa nkaho ikomeye gutya. Wakwisha mu Mana, Imana ikakubera ubwihisho. Imana niyo bwihisho bwacu, ni nayo murinzi wacu ibihe byose, iteka n'iteka. Wenda kwifuriza umugisha kuba ukomeje kudukurikirana kuri iyi channel yacu Irabivivaguye, aho waba uherereye hariho hose. Nkomeza kukwifuriza ibihe byiza, umugisha w'Imana ukomeza kuba kuri wowe, ukomeza kuduhereza subscribe, share, kandi ugakanda no kunzogera kugira ngo ibitaramo tuzajya tugenda dukora mu buryo bugiye butandukanye, ko tuzashobozwa n'Imana, bizajya bikugeraho, bikugerereho ku gihe. Tugiye gukomeza turamya Imana, kandi nyuma yaho turaza no kwinjira mu mwanya wo guhimbaza Imana kugira ngo dukomeze kwegerana n'Imana, dukomeze kumva ihumure ry'Imana ku buzima bwacu, kuko Imana niyo bwihisho bwacu, Imana ni nayo murinzi wacu, nk'uko umuririmbyi yabivuze mu ndirimbo ivuga ngo: "Imana niyo murinzi wawe witeguza, ikurinda bwihunikira ntisinzira. Imana irinda Abisirayeli, ihora iri maso ntisinzira. Imana irinda Abisirayeli, ihora iri maso ntisinzira." Haleluya! Nukuri Imana yanjye njyewe ndayemera, nta kizayinkuraho. Naho nanyura mu misozi miremire, nzi ko azayihindura amataba. Ha, nukuri Imana yanjye njyewe ndayemera, nta kizayinkuraho. Naho nanyura mu misozi miremire, nzi ko azayihindura amataba. Oh, nta nicyo nzakora cyazamura ibendera, vuga icyo Umwami yankoreye. Oh, kuko utari umuntu maze ngo witiranye icyo wagennye ku buzima bwanjye. Oh Mwami, kuko utari umuntu maze ngo witiranye. Icyo wagennye ku buzima bwanjye. Oh, uri uw'igitangaza Yesu, abo mu ijuru barabihamya bati: "Ikuzo n'ishimwe n'iby'Umwana w'Imana." Oh, wiremeye ubwoko bumwe, ishyanga wiguriye amaraso, abo mu miryango n'indimi zose zo mu isi. Oh, nongeye kuguhereza ikaze nanone kuri Irabivivaguye TV mu mwanya wo guhimbaza Imana, dukomeza kwegerana n'Imana, twibuka intego ko iri muri Zaburi ya 32 umurongo wa 7. Nababwiye ko harimo ijambo rimfasha rivuga ngo Imana niyo bwihisho bwacu. Reka mbafashe turirimbane, mumfashe namwe. Ni ukuri ukurikire amagambo, ntiwumve amajwi, ntiwumve gusa ibyo ndi kuririmba, ahubwo wite ku byo ndi kuvuga, wite ku magambo meza ari muri izi ndirimbo naguhitiyemo kuri uyu munsi kugira ngo dufatikanye guhimbaza Imana kuri Irabivivaguye TV. Dukomeza kubasaba kugira ngo nufashwa ni ukuri ukore kuri subscribe, nurangiza ukore no kunzogera kugira ngo ibitaramo byacu tuzagenda dukora bigiye bitandukanye, dore ko tugeze ku munsi wa gatandatu, ujye ukomeza gukurikirana ibitaramo byacu. Byo tuzajya tumara gukora duhita tubishyira kuri iyi chaîne kugira ngo ujye ubikurikirana, tugufashe kwegerana n'Imana kugira ngo Imana ikomeze kuba ubwihisho bwawe. Ndagira ngo uzakore ku nzogera kugira ngo bijye bikugeraho ku gihe. Reka dufatikanye guhimbaza Imana. Bigarure Mana, bigarure, bigarure Mana, bigarure ibyariwe n'inzige byose. Mana bigarure, ha, bigarure Mana, bigarure, bigarure Mana, bigarure ibyariwe n'inzige byose. Mana bigarure. Niki gitumye wiheba nk'udafite Imana? Niki gitumye urara udasinziriye kandi Imana hari ijambo yavuganye nawe? Ntijya yivuguruza, kandi nayo yababajwe no kugerageza, ha, ibasha no gutabara abagerageza bose. Jya ubibwira Imana. Niki gitumye wiheba nk'udafite Imana? Niki gitumye urara udasinziriye kandi Imana, oh, hari ijambo yavuganye nawe ntijya yivuguruza, ha, kandi nayo yababaje no kugerageza, ujya ubyibuka cyane, ibasha no gutabara abagerageza bose. Jya ubibwira Imana. Shimwa Yesu Umucunguzi, shimwa Mana yamutanze, shimwa nawe Mwuka Wera wamutumenyesheje. Shimwa Yesu Umucunguzi, shimwa Mana yamutanze, shimwa nawe Mwuka Wera wamutumenyesheje. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga n'imirimo myiza wadukoreye. Abiringira abantu barabahemukira, ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni. Abiringira abantu barabahemukira, ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni. Wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni. Haba ikuzo Mana yacu. Kuko urabikwiriye. Ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni. Habwa ikuzo, Mana yacu, kuko urabikwiriye. Mbere y'uko urugamba rukara, abera twuzuzwa imbaraga. Mbere yo kugera aho twiheba, Umwami yihutira kugaba imigisha ikisukiranya, kuko dufite mu biganza bye, ntidutinye imirindi y'abanzi. No kuva kera yaratuzi, hari ibihamya byinshi bibyemeza. Ho! Kuko ari Papa, kuko ari Papa, kuko ari Papa, oh. Natwe tukaba abana, kuko ari Papa, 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 natwe tukaba abana, yeah.